ese nge ndi umunyonzi nakoko ndi umunyonzi kandi mbona uri we kinda kubwira ngo umunyonzi araje nyakamayinite ndayamuha ajya guhamagara none ni ikihe kibazo gihari ngiye ikibazo mfite kiragira giti urumva wirirwa unesha umutwe unyizezi ibitangaza natari kubona imbere yanjye ufite amataje ufite za mazungo za makampani wambwa vipi ugeze naho unyite mbwa bebe uriyo imbwa y'umunyonzi ufite iki ako se ubundi bwo nabanyonga ni ikihe kibazo ufite meze bite we nugira ikibazo ndibuze kukugeraho hakiri kare kuko hari umuntu nari ntegereje tugiye kuhita tuzana nta kibazo yego sawa nta kibazo turakugera mu minota mike cyane nugira ikibazo yose akazi ntabwo kari bwangirike sawa Yes, salama boss. Bimeze bite? Wanije amayinite gatoya, cengiza akabazo kankomereye. Yego. Nshatse metano yigenda yabuze kabisa wamfasha ukantiza nka. Muri quartier n'amayinite haba hose wabuze ahantu wakamayinite. Shamve ngo ndabuze kandi ufite ni dene gihumbi ndagujije biranga kabisa. Rero abanyonzi b'iki gihe ni ikibazo. Umuntu asigaye bateza amatelefone mukahita muhuka mukajyana. None ngenda ndabwirwa n'iki kutari kugenda. Ntago ndi nk'aba bandi nushaka umbwira ngo usigire igare ryanjye buri fashe ngo na telefone yanjye ntiza ariko amayinite nekemurire kibazo. Asingiye telefone akiri. Iyi nta amayinite ari. Fasha gute ntiza amayinite kabisa kambana mfate nimero ntago nzizi mu mutwe. Sore gatoya kabisa. Sesha ugiye kuma akazi ko kurirwa ngufasha amagara hanga. Singiye simfasha gute mbanza muvugishe gusa. Banyonzi b'iki gihe koko mwoka byaramwe. Bamaye akazi ko kurirwa fasha amagara hanga. Ay. Abanyonzi b'iki gihe kabisa. Yego ko mana yanjye wowe se bite byawe kandi yego ko windeba gutyo bite byawe ni byiza yego sinazino quartier ugizigeramo ahubwo se wowe uri gukora iki hano jewe narindi mu gasiporo ngiye kubona mbona umunyonzi agasiporo ka umunyonzi uhese siporo n'umunyonzi kibazo nta muntu ubasha kuba yakora siporo kuko ubona nakora siporo ubwo sigare ifite nabe yabagenzi ese nge ndi umunyonzi nakoko ndi umunyonzi kandi mbona uri we kinda kubwira ngo umunyonzi araje nyakamayinite ndayamuha ajya guhamagara none ni ikihe kibazo gihari ngiye ikibazo mfite kiragira giti urumva wirirwa unesha umutwe unyizezi ibitangaza natari kubona imbere yanjye ufite amataje ufite za mazungo za makampani wambwa vipi ugeze naho unyite mbwa bebe uriyo imbwa y'umunyonzi ufite iki ako se ubundi bwo nabanyonga ni ikihe kibazo ufite ngiye ntabwo nyangundana n'abanyonzi rwose nukuri n'abanyonzi cyane wowe surekera njyewe koko mana yanjye ariko uzi yuko ubona iyo nzobe yawe ukabona koko niyo naba ndi igikara ntabwo nakundana n'umunyonzi ku buryo bigusanga ahangaha ndi mu gasiporo kanjye ukaza ukanuka siporo yihariko siporo ufite igare ritwara abanyonzi ahubwo ndabona nanjye wantwara ndabona nabuze moto wantwara ndakubwira kangahe kunzi bihagije yuko ngiye ubwanjye ntajye ntwara abagenzi mva reka mpamagare ntabwo ngiye ntwara abantu ariko wagira ngo gusuzugura ashaka ukiri mutoya halo umva uri hehe ngo uze nkwereke yambwa yirirwa inesha umutwe urano ko mbona sano ufite dafite banguka nta sano ufite zo kunuka hano muri quartier ziwanyu uramururije se noneho unzamiye polisi uri guhamagara polisi sawa mva reka muzane mva nawe kwireba ariko ubundi ubwo umbaye naraguteye indaho byagenda gute ku buryo wambwira amagambo se wanerinda njyara umunyonzi wanerinda rwose kareka nawe ese wabihagararaho jewe 100%. reka nkubwire rwose mfite etaje mfite inzu inganda ego komanda
ni wowe nzi se ni aho ndeba neza imyitegereze ako unambaye nk'abanyonzi kweli uzi ukuntu bikubereye se birakubereye nako se ubundi ubwo ukuyemo ingofero ukambara nk'abanyonzi ugashyiramo bandana byagutwara iki ukakareka kugenda wigize hayi ego ako uzi ko ameze nk'umuntu waguye mu kintu wowe ubundi se iki nawe we ahubwo kumemukira gusa ni iki nyine nagukoreye ku buryo waza ngo kanacenga wowe nakubwiye ngo ego umunyonzi se ndikubwira ngo kuba umunyonzi bikubere nakundanye nawe kugira ngo ujye tujye duhurira mu muhanda unuka gutya umeze tubase ni amahoro siko ntari nzi ko sheri bujye mu minsi yose tubanye yitwara uko nguko yifate anuke anyandagaze hano mu muhanda reka muri wanjye si wo gukora ibyo bintu bimubeshye si ubu ngubu si ibyo kwene nigeze mufata rekodi nta gusubiramo nawe ibintu ankoze arahanutse ahubwo se wowe n'ino mbwa muraziranye iyihe mbwa se uyu ni uri kwita imusira ubu ngubu urabona bitambuhera kuba imbwa bose ni ukuri mutubabare mutwihanga uya muri umuntu waranutse birambabaza ansanga mu muhanda nuke ahubwo urantwara cyane ntabwo untwara ako se sheri nyine nari nzi ko ufite imyitwarire nk'iyo ngiyo umva se bose wowe twihanganire nuko ntabwo uretse ko umuntu wanjye yagira imyitwarire nk'iyi ngiyi babiri kubera ukuntu akwitwayeho utubabarire ni ukuri turi tubabariye pe wowe nta kibazo wowe nakubwiye ngo uberanye none shakweri wambaye nk'abanyonzi ikibazo bose wakoze kuntiza telefone makaga telefone kanya nanjye mvemo wakoze kabisa yo gushaka pete ya sante kabisa urakoze nari n'ikibazo gikomeye cyane wumve ngo urankoreye gose oya ntugire ikibazo kabisa bose ni ukuri mutubabarire urambabaje umusheri nkawe nari nzi ko utakwitwara uku nguku n'igihe cyose tubanye umva uzi none kugira ngo ukore ibintu by'ubugoryi nk'ibi ibaze ko inzu tubamo ari uyishyura amafaranga y'ishuri muri ngo naye ibikoresho by'ishuri ibyo turya n'iriya sitoke byose ubona niwe none ibintu ubukoze reba imyitwarire yawe ahantu bitugejeje amusore mbabarira ugira ngo nkubabarire ufite imyitwarire nk'iyo ngiyo ariko nyine narakubwiye gusuzugura abantu bawe gusuzugura abantu kwawe witwaje nabana nawe kangahe ibaze noneho tubana ibintu nkore nkangaragara mu muhanda ukabona n'abantu baje bari kundeba nawe wagira ngo nakwibye ujya uyu muntu arambabaje nari ngiye no kuzakora ubukwe nawe twapangaga ariko dufite gahunda ariko ibijyanye n'ibi ngibi niva ntabwo bizongera ubu ngubu tugiye gucana birangire empuwe entire agenda uko nanjye ngenda ukwanjye amafaranga ako nyine amusore sorry na nyoko toka we aho ndebera nese boss ugiye boss reba nk'ibintu uri kigore uwase sheri mana we yesu we none mbaye wande ko kushera aragiye murumuna wanjye aragiye mana we sigaye ngiye nyine rwose ntabwo bizongera